Pastor Mutesi kuba yari ise umugore ikirara kimenyaga ikindi ubwo nawe ni ikirara anuza madam Pastor Togene nyakugenda ari kubwiriza yaravuze ngo sibyo umuyayi ku muyayi umufundi ku mufundi umuyede umushoferi ku mushoferi sibyo iyo wisundi kirara nawe uburi kirara kuko muba murigize gute muba muri kumwe mwarahuriye mu burara nakumenya gutakuri kirara tutahuriraga mu rugo burara namenya gutakurinda tutahuriraga mu kazi kubera rero yaramwisi kirara bari baziranye ico ni icyambere ahubwo hari ibintu Imana igikora sibyo kubera ko hari ico yakuvuzeho ariko umuntu agiraga umumaro mu gihe ce umuntu agira umumaro mu gihe ce amakayi wanditse muri kwiga primaire ntabwo ariyo wanditse muri kwiga secondaire nta nari uzandika muri kwiga kaminuza tukugendana rero bivuze ngo ico gihe wabanaga n'uwo muntu ico gihe nanga si uwo muntu bamugendana uburi kwiga isomo ry'uwo muntu isomo ry'uwo muntu nirirangira rero azava mu nzira hazirindi somo irindi somo ugomba kugira gute ugomba kwiga ku mutima bakinjiza bambaye ku mubiri ariko ku mutima batagize gute adakeye ariko se mu kano kanya ntago wasobanukirwa ngo mutuye yarambaye mu mutima sibyo nambaye nabi ku mubiri ariko ku mutima ngize gute ndakeye ariko David we aje yambaye neza ku mubiri ariko ku mutima ntago tuzicishe inyuma sibyo ariyo mpamvu abantu bari bakwiye gusobanukirwa Bibiliya kuruta ibindi byose biri guca kuri iyi si nangase biri guca kuri imihanda yo kwisi ndabasoje hose mwamuherereye mwamuri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda mwumve ko mbasoje kanababwira ko mbakunda cyane bive ku mutima ntabakunda cyane bive ku mutima sinakwicara n'uyu muntu muri kubona imbere yayo ntabwo ningiye nyine ndi kumwe na Sekazuba Flomo TV Jacques ndakwakiri murakoze cyane Imana bahumugisha Kristo yeza kuzwe iteka ryose Yesu ahimbazwe burundu Assalamu alaikum Alaikum salam Nagize ibintu ntago bibyize byose ndabiza ariko Islam namaze mu mwaka n'amezi 6 se buryo wabanje kuba mu Islam aye mu mwaka n'amezi 6 ubwo ufite imyaka ingahe icyo gihe 2013 2013 jobundi uri umuntu mukuru wana nari mukuru teri waruzi kutari dawo anje ni dawo nari mfite umudamu afite nari mfite umudamu afite n'umudamu uri mu Islam nagiye mu Bayisilamu ariho maze kuza nazanye umudamu nje mu Bayisilamu urukumva ko none ubu ngubu uri umuhanuzi sage nari mbizi n'ubundi umuhanuzi w'Imana yego umaze ute mu busanzwe mu busanzwe meze neza urakomeye ndakomeye ndashima Imana ndashima Imana nta kibazo abantu bakunze kuvuga ngo impamba y'urugendo muri iyi minsi n'ijambo uri kugendera muri no misindi kugendera ku ijambo rivuga ngo dore mu mpinga y'imisozi birenge byuzanye inkuru nziza bivuze ngo nubwo abantu tubabaye abandi tukaba tutishimye abandi kaba bari guhura n'ibibazo bitandukanye ariko inyuma y'ibyo bibazo hari ibirenge byuzanye inkuru nziza twiteze kandi tugomba kumva inkuru nziza yego mbese mu matwi y'abantu bamaze nubwo ushobora kuba maze uri kumva inkuru mbi mu matwi yawe nta kintu kizima uri kumvamo ibiganza byawe nta kintu ciza uri kwakiramo ariko muri ku kwezi nanga se kwezi kwa kane twinjiyemo nta kindi nukubwira abantu ngo nibakomere mu mpinga y'imisozi hari ibirenge byuzanye inkuru nziza hari abantu bashobora kudukurikira bakavuga ati bose barumva inkuru nziza bakabyizera gutyo ntibayumve ni ukuvuga ngo umuntu wese wizeye ko ari bwumva inkuru nziza agomba kuyumva umuntu wese wizeye ko ari buyumve wese agomba kumva iyi nkuru kandi akayumva ari nziza kubera ihe mpamvu hari igihe umuntu avuga ngo inkuru nziza yumvise mu buzima bwe ni ukumva ngo Imana we ngo bese nko bamuhaye nk'amafaranga ukumva ngo bigenze guca sibyo ariko inkuru nziza ntabwo ari iyo ngiyo gusa hari igihe ushaka kumva wenda ugiye nko gupfa ukabona Imana irakutabaye ako kanya nayo ni inkuru nziza sibyo se anigiye kuntu umuhanuzi cyane cyane nkamwe abahanuzi mutubwiye ati umva Imana igukoreye ibikomeye twe twakumva Imana kikoze ibikomeye twahita twumva byase mu buryo bw'imibereho bwo kuronka amafaranga kugwiza ibyubahiro nyine abantu iyo bamaze kumva iyo umuntu yumvishe ngo Imana iragutabaye sibyo Imana iragutabaye yego ako kantu yo kavuze gutyo gusa umuntu wese ahita yumva ko mu gutabarwa kwe irari ryica akeneye
irari ry'ico akeneye nico ahita kubitaho iki umutima ariko gutabarwa kw'Imana kimwe nuko waba uri kugenda ugasitara sibyo ntupfe ntukomereke ugatambukira gutabaye kuba byonyine wenda n'urugero ufite umuryango ukabona barariye niyo barya ubusa ariko bagasinzira bakaryama yagutabaye kuko harimo abafasha bari kwibira abana babyo kugira gute ibyo kurya rero bivuze ngo aka kanya kuvuga ngo Imana iragutabaye ntago bivuze ko gutabara ko guha miliyoni ntago bivuze ko gutabara ko guha amazu ntago bivuze ko oya no kuba byonyine bwakeye yagutabaye wiki cyane arega nyine ntitukabire waburaye Imana yagutabaye waburaye burakeye ariko ntawe agiye kwiba washoboye kwihangana wihanganira yanzara Imana yagutabaye kuko harimo abananiwe kwihangana aja kwiba uri mu bitaro yego uri kuri bombone yego uri kuri sonde yego urarembye nubasha kumenya nuje ko gusa n'uwariwe Imana yagutabaye kuko hari abamaze kuja muri morgue yakongera imisa kugira gute yo kubaho uramutse upfuye ntago barabara yatariki wa yejo barabariye ryari iyigihe wapfiri igihe rero wari uri Imana yagize gute yaragutabaye uvuye gusambana uvuye kwiba uvuye kuroga uvuye kwica uvuye gukora n'ibindi bibi byose nashatse kuvuga Imana yagutabaye kubera ko hari iki gushaka no mpamvu yakurindiyeyo yakurinze uvayo none se no kubera cyo umuntu ajaga akavuga ngo Mana ntabare ntibamfata niye mpamvu yagutabaye kakani kabana kuvuga ibyo batazi yagutabaye yanakurinze sibyo ahubwo dore kibabaje kuri wowe Imana yatabaye yarinze guca wagiye kwiba ntibagufata ikibabaje nuko wamaze kuvayo ntusubiza amaso inyuma ubwo ni iminsi y'igisambo itari hagira gute itari yafatwa umusambo yagiye kwiba avuye mu rugo mu gitondo aravuga ati Mana dore ndahagutse ndagiye Mana niba nkaronka ibihumbi 10 ndahita nkuvuraho igihumbi cy'icacumi kumva neza umujura yaragenda ageze mu nzira ahura n'umuntu amwiba agasakama agakapu karimo ibihumbi 9 igihumbi kitagize gute kitariho umujura ageze hirya ntago yibutse ko igeze abwira Imana ngo arayiha icacumi yagomba guhita yihamagana ngahe 900 kuko si yari yabivuze sinone agezeyo abaza asanga arimo ibihumbi bingahe 9 aricara ati burya Mana nawe uri umuhatari ati nakubwiye ngo ndaguha icacumi c'igihumbi none yampaye igihumbi wagikuyeho bivuze ngo buri muntu wese uko abayeho nuko ameze Imana iba yagutabaye none se ntuteganya hari abacitse amaboko yombi wacitse kumwe yagutabaye iyo ucika yombi se agomba gukoresha rero n'uyu mujura wagiyeyo akiba akavayo nese ntabo baga bafashe ntago ndanyurwa bagukubise bakumenagura ijisho bakumenagura amaguru barayavunaguza barayakunyuza Imana yagutabaye kuki baciye umugani gakamuga karuta gaturo ubwo mugani ushatse kuvuga iki amaso yabaye amenye nibyo ndikubyemera sibyo amaguru yewe ntibareba nibyo ndikubyemera ariko yagutabaye kuko hari abandi bakubiswe barapfa kuba wowe rero utapfuye Imana yaguhaye amahirwe yo kwicara kuri ya ntebe utayivaho ukumeze kose urahicaye ukumeze kose umva harabo ubwo Imana yakugize mwarimu harabo ugiye kwigisha kubera ko wicaye aho ngaho nico ngico curico aya nago nanyurwa ufite agahinda gakabije inshuti zakwanze imiryango yakuvuyeho abo wizeraga nibo baguhemukiye abo ruzi ko bataguhemukiye nibo bari kuguhemukira abo wizeraga ko bagukunda nibo bari kukwanga Imana yagutabaye kubera impamvu ya mbere ni ibintu bitatu ndavugaho impamvu Imana yagutabaye nuko abo bakwanze ariko Imana ntiyakwanze abantu bakuvuye ariko Imana iracagukunda kuko iyo bitagukunda nayo iba yakuretse ugapfa uri Imana ikwanga nta n'umuntu Imana ijya yanga biravanga Imana yakwanze ngo Imana yakuvuyeho ngo ntiwareba oya buri kintu cyose ukigeramo kubera Imana igishaka kuko hari ico ugiye kubera abandi mwarimu mu kibazo ugiye guhuranamo naco mu kintu cyose uri guhura naco hari abo ugiye kubera mwarimu hari abagiye kukwigiraho mbese muri makeya niba ubaye igitaramo rero ubwo ubaye ikibaho buri muntu wese agiye gusoma siko bimeze rero niba agiye gusoma imbere y'Imana ni iri mu nyungu Imana iri mu nyungu kuko kwanga kwa abantu ni Imana iri mu nyungu babantu niba kwanga urahita wibwiriza kuja gusenga kugira ngo Imana yongere igushakira abandi mugendana rero Imana yagutabaye ukuri kose mbese muri makeya ugomba kubishimira iki Imana babigoranya ariko nta kintu nako tugomba kubyumva no kuvuga ngo impamvu ugomba kubyumva byo ni ihame sibyo impamvu ugomba kubyumva
abantu bose bashobora kukuvaho ugasigara wenyine, ariko aho bamaze kugenda Imana yo muba muri kumwe, sibyo? hahandi nyoko nasiko bamara arigihe wenda ushaka nk'umuntu arakubwiye akantu nkunda kukavuga cyane ndanagakunda ngo kumva nk'umuntu arakubwiye ngo ndamutse ngo uramutse umbuze ngo wapfa, ngo uramutse umbuze kandi mwari nabyo ngo uramutse hari umbuze umuntu ushobora kubura no gupfa bikaba ariko byaba ibyo uri kubikura ibyo uri kubikura he Imana ikamyaga akageze yafukuye akandi hari umuntu ubona gufatiye runini none si ngaho noneho uzabikore ubu nkaho ushobora kuvuga uti njewe mfatiye runini umuryango wanje, ariko uramutse ugiye bazababarwa munsi na mu gitondo, ariko buzacima yego buzaca rero mu gitondo uramutse utakiriho, sibyo? tubare wapfuye kuko aho waba wagiye hose ho nawe umutima wawe uri kukurya, ariko ubaye wapfuye utakiriho turi kugendana, ubaye wagiye tubare nubwo waba wagiye gupakaza ukagenda nka se wagiye n'ahandi hantu batari bukubone, ubuzima burakomeza atari bwa bundi, sibyo? ariko ubuzima burakomeza. hari n'igihe ushobora kuva mu buzima bwanjye wari ubwiye ngo niwe hungize gahita mba neza kurusha uko nari mbayeho nkigufite cyane da. none se ntabyo ubonaga wowe? nta muntu wari wabona ariko kugira ati nari ntunze wenda ukamva nk'umuntu yari atunze ibintu bya mirenge yari ameze neza, waje kumva umuriro gubinyuzemo abantu bagatangira ngo arapfa ngo agiye kurindagira ngo waje kubona ukabona asa neza ukabona ntaca abanyine ihungabana ntiryaribura, ariko byanga byakunda agomba kumera neza. murakoze. hari igihe ubana n'umuntu ukavuga ati uyu muntu nubwo agiye ariko igice cyanjye cy'uruhande rumwe kiragiye. Yego ni ukuri pe, ibyo uvuze ntabwo ndi kubihakana, njyewe ndi kubyemera, sibyo? ndi kubyemera, ariko umuntu agiraga umumaro mu gihe cye, umuntu agira umumaro mu gihe cye. amakayi wanditse muri kwiga primaire ntabwo ariyo wanditse muri kwiga secondaire, nta nariyo uzandika muri kwiga kaminuza, turi kugendana. rero bivuze ngo icyo gihe wabanaga n'uwo muntu, icyo gihe nanga se uwo muntu bamugendana ubu uri kwiga isomo ry'uwo muntu, isomo ry'uwo muntu nirirangira rero azava mu nzira haza irindi somo ugomba kugira gute ugomba kwiga. rero tuzagira umuntu kubesha nakubwira ngo ntayashima mu bibi mu byiza tushime, hari uri mu bibi kukurusha wowe nyine buri wese ababaraga bitewe n'ibiro by'ikibazo agize gute afite, kuko aka kanya ushobora kuba utababajwe n'umuntu no gusengera inote y'igihumbi, ariko hari n'undi uri kwisengera uyishaka, kandi mu by'ukuri umuntu akavuga ati Mana wampa igihumbi, sibyo? ngaho ibaze rero njyewe ndi gusaba igihumbi, wewe uri gusaba ibihumbi 100, twarwo bemera birahuje, ariko wabidushyira ku munzani uraremerewe wowe w'igihumbi, ariko n'uw'ibihumbi 100 agize gute araremerewe cyane, sibyo? kuko ngo nkuri asari mu biki, buri wese n'ikibazo agize gute afite kiba kiremereye. niyo mpamvu rero umuntu ashobora kukuvira mu buzima akuba yarazi ngo ugiye kurindagira, ariko umuntu umwe yageze kumbwira arambwira ngo ngenda mutse mvuye kuri mutuye ngo ibintu byo byose byagira gute byahagarara. ngira umwe muracyari kumwe? ntabwo tukiri kumwe, we twarasenganaga kandi utagira ngo ni mu bintu ni mu bintu by'Imana, dusengana mu cyumba muri groupe dusengana. noneho abarangije ubwo yari umuhanuzi kandi pe arahanuraga pe kandi pe urimo, ariko ajya kwishira hejuru aravuga ngo groupe yabaga iwanje, aravuga ngo buriya ngo ndamutse ngo mvuye muri groupe yo kwa mutuye ngo yahita isenyuka, nta modoka nimwe yagaparitse hiwanje, nta n'umuntu ukomeye wari wakageze iwanje, nta n'ahantu harenze n'akagiye nk'ubu ngubu. arangije yaragiye bagiye ari kuwa kane imodoka ziraparika, baragenda abakomeye barisuka, baragenda nanje mfata ingendo ntangira kugira ngo kugenda kandi bakirimo nta hantu naragiye. bivuze ngo bazirikaga ibyawe? bazirikaga ibyanje mbihagazeho. ntago babizirika. barabizirikaga, none se kubera ikibamviriye mu buzima, kubera ikibagiye ibyanje bikabohoka hagira ibyo nakira, cyari cyo gihe cy'Imana, cyo gukora kw'Imana. ubwo rero ntabwo twabashinja ngo barabizirikaga, ariko nyine muri makeya nabo hari ibyo bari baratangiriye. wemera ko hari umuntu Imana ikuramo ubuzima bwawe kugira ngo nusubizwe atazakugirira ishari, ukaba ubana na mutuye, sibyo? akaba Imana yarakuvuzeho ibintu byinshi, yego Imana ikabona ko nigusubiza ukibana na mutuye azakugirira ishari, wenda akanakwicana akanakuroga. Imana ikabanza ikamukura mu nzira ugasubizwa atakiri mu nzira yaravuyemo, mukajya muhura Yesu ashimwe, amakuru ni meza, mukadiriga, ariko ahandi hari aho mutagigira gute mutagihurira. iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri,
ariko ico nzino kw'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora, ariko ico nzino kw'iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Amen. Genda rebye numvise amagambo yose umbwiye bana nakurikiranaga yose 5 kuri 5. Hari nige nabazaga ikibazo ngakora ko ngubwiye ati umuntu yababa yageze gutya nagira ngo nibwire abantu bankurikiye niba uri mu ibyo bihe byo abantu gutekereza ko bagusize twumve ko Imana ikiri kumwe nawe. Ibyo binashaka ngo nimenyere Imana irahari. Imana irahari arakantu kari kumfasha muri no minsi kandi kanje mejo kavuga ngo aho twagendaniye tiwigeze untererana. Iyo ndirimbo yanje mejo na n'uyu musanze kumvamo bivuze ngo umuntu naho waba uri muri gereza ntambizi ko hari abantu hari bashobora kuba badukurikira barimo ntambizi. Oya ushobora kubutera muri gereza totari gutya tuba twabona wambaye roza ariko ahantu buzimurimo yego ari nka gereza. Bivuze ngo aho wagendaniye n'Imana kuva mu bwana ntago Imana igeze gutererana. Iyi gutererana ndaguha ibimenyetso bitatu. Umuntu araryama mu nzu ye hatwe naho mu cyaro, umuntu araryama mu nzu ye harimo imbeba sibyo ariko karara yasamye imbeba ntimuje hehe mu kanwa. Cyo ni ikimenyetso ca mbere sibyo kandi ramutse kugiye mu kanwa wahita ugira gute upfa. Yego umuntu araryama kera twararyama kandi n'ubu biracyabaho ugasanga nk'umuntu mu nzu ye harimo imbaragasa sibyo ariko ugasanga iyi imbaragasa kugiye mu gutwi wabyumvishije kwararana nazo ziri kukurwinga handi hose ariko ntagirije hehe ija mu gutwi kandi ramutse igiye mu gutwi byaba ibibazo. Yego umuntu aragenda wasitara ugapfa wakwikaraga akazizi kakuja mu zuru ugapfa sibyo warangiza ngo Imana ntacyo igeze igira gute ikora. Aho nagendaniye n'Imana ngewe tigeze ntererana. Niyo mpamvu nibiri imbere izabana nanjye ko ntacyo wakora ku buzima bwanjye Imana itakwemereye na biriya bibi bitugeraho byose Imana ibaga yabyemeye kuko hari iciwe gishaka kutwigisha. Yego sinzi umuntu mwavuze ati ngo buri kimwe cyose kitugeraho nuko Imana iba yabyemeye kitabyemeye ntibyatugeraho byaca n'ahandi. Mbere na mbere yuko ibyo bintu bikugeraho sibyo buriya Satani n'Imana barabanzaga bakabiganiraho. We ego man barabara kubesha ngo Satani ngo yaguteje ikigeragezo Imana itabyemeye ntago cakugeraho. Satani aragenda akagusaba si yasabye Yobu hadi njewe ndashaka kugira ngo uriya muntu mwereke ico gukora. Imana nayo ikaza ikabanza ikaguha wa mutima wo kwihangana ikabanza ikagushira ku munzani ikavuga ngo ngiye guteza mutu iki kintu azashuko giye kwemera ko Satani akimugezaho mubanza munekere muri ko mutazashobora kwihanganira iki kintu. Imana yabona utazacihanganira rero sibyo irangije irakubwira ati mwana wanje yego ndakurengeye hari byari bikomeye byari bishe ariko ndakurengeye. Iyi ibonye uzashobora kwihangana irakubwira ati senga imbere hari urugamba usaba imbaraga zo kwitwararika ugasenga za mbaraga zikaza Satani akazakubita urubombe azi ngo ni kwa kundi Imana yamwemereye sibyo agasanga rwa rubombe Imana amaze kukwambika antibare ibikugezeho byose bikakugeraho ntaco biragira gute ntaco biragutwara. Abo ukabona urugamba ruranje bari buzi ngo giye kuguhitana ukabona rurasoje ariko batazi banga sibyo. Satani arareba ariko arebaga amarari ntabwo ajya areba neza areba ibushukwa niyo mpamvu areba bimwe ibindi ntabibona. Yego yes reka tugushime kubw'ijambo ry'Imana kutugejejeho abantu bashaka gutekereza ngo kubwiriza abantu no kubanza kugenda ugasoma ibitabo n'ibitabo ariko ntekereza ko umuntu ufite icyo ashaka gukurikira n'icyo ashaka kumenya yacyumvise. Reka twigiye kubindi Jacques reka twitange ikiganiro cyacu neza. Jacques sinzi mwera misi twaraganira tuganira kenshi turaganira tuvuga ibintu byose biri gutambuka kuri imihanda tuvuga ibintu by'abantu benshi bari kugenda bavugaho tuvuga ati si umurimo w'Imana uzubakwa gute twavuze ibintu byinshi. Yego ndatekereza twavuze ibintu byinshi ariko ubu ngubu kino kibuga cyo noneho cyo kuri social media kiri kunyerera ya mihanda yawe ubwo ugiye kugarura uti imihanda yanyereye. Oya reka mvuge ikibuga uko ubu ngubu ntabwo bikiri mu muhanda gusa byageze igihe bifata tere. Yego kandi no ukuntu bigenda bikura bigenda bifata tere nini umuhanda urabona nta karombero ukagenda ugacamo ariko bigenda bifata tere nini ku buryo bifata ikibuga kinini. Yego yo wana kikanyerera. Yego ntago nizera ko umuntu wasanye imitima y'abantu benshi ubu ngubu ari abantu benshi bari kuvugaho. Yego twavuze kuri Pastor Mutesi. Yego urabyibuka tunamuhamagara mu kiganiro aratuvugisha tunamubwira ko twiyumva. Yego uri inshuti. Yego muraganira. Yego
ubukwe bwarabaye icyambere navuga ibyo wahanuye yego murakoze cyane ubukwe bwarabaye yego byarasohoye Yego. ko niba wibuka neza nari naguteze ikibazo no kuvuga ati abantu bahanuye ku bukwe bwa Pastor Mutesi butazaba yego n'abantu bahanuye ku bukwe buzaba sareba bazatsinda ubwo rero abahanuye ko buzaba twaratsinze sibwo kuko bwagize gute bwarabaye sibyo umuhanuzi yemerwa yego ubukwe bwize umuhanuzi yemerwa ariko ibyavuze bigize gute bisohoye yego ubwo bahanuye ko buzaba nibo bahanuzi nibo bahanuzi abahanuye ko buzaba nibo bahanuzi sibyo kuko uyu munsi kano kanya niyo batandukana ariko bwarabaye yes none se ntabwo ari byo ni basezeranye kuwa gatandatu yego kuri 30 siho basezeranye uyu munsi turi kuri 2 ubwo 31 itariki imwe uyu munsi ubwo n'umusoka ngahe wa gatatu sibyo babanye bivuze ngo rero naho uyu munsi wakumva social media zihagurutse ngo batandukanye ariko barasezeranye bwarabaye byararangiye yes icyo si cyo kintu ngiye kugaruka nonaho icyo singitindaho ahubwo Imana ishimwe utangiye bagiza Imana ishimwe ko byagize gute ko byasohoye ibyo yavuganye natwe yego icyo sigiye kukigarukaho ahubwo ari ikindi ngiye kuvugaho yego twagize ngo ubukwe nibuba ibintu by'amagambo abantu bavuga bizarangira aho ngaho ariko n'ubundi byaranze biba byabindi pe yego uwo ari marene we mu gihe cyo gusezerana mu murenge ntago yigeze ataha ubukwe bwo gusaba yigeze ataha n'ubukwe bwo gusezerana imbere y'Imana yego yiwo ni mama Asiya mvuga yego madamu Pastor Theogene yego we na Pastor Mutesi habayemo gusubiranamo mu buryo bukomeye pe yego niyo mpamvu ati kibuga kiri kunyerera pe iyo wumvise nk'amagambo Pastor Mutesi yagiye avuga abantu bakabohoka abantu bagakizwa abantu bakakira kubaho abantu bakagubwa neza mu mutima nibiri kuvuga uyu munsi n'amajwi yo turi kugenda twumva we nk'umuhanuzi Pastor Claude nanye mbise kugira Pastor arazamutse kandi da nawe urakaya ntabwo ni pastori ariko singiye no kugucira urubanza ngo mvuge ngo uvuze ibidashoboka kuko abimitswa arabimikwa n'abantu Imana itarabimitse hari n'abimikwa n'Imana ariko abantu batarabasukaho iki amavuta kandi aho kugira ngo nimikwe n'abantu nakwimikwa n'Imana abantu ntibansweho amavuta ntashano rero umuntu wese yitwa izina bitewe n'ico agira gute n'ico akora kandi aba bantu babita abapastori kubera ko basenga bavuga iki ubutumwa ndi pastori nani ndabyemeye ariko ntago nsengeye nta mavuta baramenye oya ntashano ukoze umuntu yitwa izina bitewe n'icyo akora yego nk'umuhanuzi yego wahane ubukwe bwa Pastor Mutesi yego ukawabanye n'amagambo Pastor Mutesi ari kuvuga avuga kuri mama Asiya ni cyo kintu cyambere kwita utekereza mu mutwe murakoze David hari ibintu byinshi numvaga ntashaka kuvuga oya ntago wabincikana utabivuga hari ibintu byinshi nashaka mbese numvaga nta kintu nshaka gutangaza hagati ya Pastor Mutesi na mama Asiya dore ko mama Asiya nangase Madame Theogene ntabwo tuziranye nta nubwo nanzi wenda Pastor Mutesi nawe turaziranye ntabwo nagiriwe amahirwe yo gutaha ubukwe sibyo ubukwe bwe ngo wenda mbe nakurikiranye byabereye mu bukwe wenda ngo mbe mpicaye usibye wamugane wawe ni ibintu ndimo kumva muri iki kibuga kirimo kugwamo imvura akaba yabaye imvura ikaba ikibuga kiri kunyerera nkuko nanjye ndi kubikurikirana urambajije uti mbese ni iki wahise utekereza nuvuga ngo ubukwe bwa Pastor Mutesi bantu benshi bari biteze ko ubukwe butagomba kuba bakurikije ibyo abantu banyanaga bagira gute batangaza ariko mu bantu bari bazi ko nje buzaba nari ndimo kuko ntago Pastor Mutesi nta nubwo nabimuhanuriye kubera ko twari turi kumwe nta nubwo nabimuhanuriye kubera ko tuziranye bihambaye urumva neza oya ni Imana ngiye numvishije bibaye numva ndababaye ngewe n'indava nti Imana murengere mu kumusengera isangirira neza rero aza kumishurira ko ubukwe buzagira gute buzaba nyuma yuko rero amishura yuko ubukwe buzaba ntago yigeze ambishurira ikiri nyuma y'iki y'ubukwe ariyo mpamvu nakubwiye ngo hari ibintu numvaga ntashaka gutangaza kubera ko nta bisengeye kugira ngo menye ngo mbese byaturutse kuki ariko tukiri aho ngaho impamvu ntaravugaho amagambo menshi ngewe ntabwo ndi buje kuja kuri Pastor Mutesi ndahera kuri Madame Asiya biriya bintu byabaye nangase biriya bintu bya Pastor Mutesi na Madame Asiya ntago tuzi hagati yabo imitima yabo niyizi ikintu bapfuye
dushobora kumenya ngo mbese Pastor Mutesi ni igiki bapfe kubera iki yabaye marene we mu murenge bagera mu murenge bagera muri dote ntabe marene ubukwe nta nabukandagiremo yego reka ngusubiza aha ngaha nagavuga ngo ntago tuzi icyo bapfuye bakivuze yego nyine nico nshaka kuvugaho kiriya Pastor Mutesi yatangaje avuga ko bapfuye akazana amaudio nanjye nayumvise yego ntabwo biriya bisobanuye ko ariyo mpamvu rero nkubwiye ngo ndahera kuri Madame Asia Pastor Mutesi muzeho nyuma Madame Asia kuba ataratashe muri ubwo bukwe kuba atarabugiyemo kaba byagaragaye ko biriya bintu ahubwo akabazo ka nyuma nandi nshaka kubanza wene namenye biriya bintu byatangajwe nyuma y'ubukwe byatangajwe mbere y'ubukwe nyuma y'ubukwe none ko ki Pastor Mutesi atabitangaje mbere y'ubukwe yagira ngo ubukwe bwe bumanze busoze nyine ni ikintu kimwe rero niyo mpamvu nandiye kubwira aka kantu Madame Asia biriya bintu bijya kuba bafite ibanga rikomeye tutazi ry'ipfundo bari gupfa biriya bari kuzana no kutubesha biriya no kudushusha iki impanga reka nkubwire impamvu ari kudushusha impanga biriya bintu Pastor Mutesi nawe ashobora kuba atazi uburyo byageze hanze Pastor Mutesi ashobora atazi ko byageze hanze nawe nshobora kuza David kano kanya nkakubwira ibanga ryanjye kandi nje ndi kutakiye nangase nkubwiye ibintu ntazi kurabishira hehe hanze ukaza nyuma ukabishira hehe ukabishira hanze kandi harimo ingoye ngo bishire hanze rero kuba yabitangaje ariko bibwira umuntu ariko mubwira ati dore njewe napfuye n'umuntu iki niki ntago bivuze ngo yarabitanze ngo bije hanze ahubwo ikintu Pastor Mutesi ubwo yashakaga kwari kugira ngo bahure we na Madame Asia biyunge baganire kuza kukuregera n'urugero mfite umudamu ndamutse nje kubwira ko twashwanye nabaje kubikubwira ngo bitangaze nanga nabaje kubwira kugira ngo duhuze byategwa nuko myumva nyine rero uko nguko ubundi mu mategeko ya Gishumba numvise audio nje nakurikiranye cyane nayumvise ari umuntu w'umupastor ari kubibwira kuko yaramubwira ngo pastor sibyo siko yavugaga usubiye ngo umupastor n'uwuhe ni umupastor ngo ashigoma gutwara mama Asia subwo Pastor Mutesi arari gutema Asia kare ushobora kutakurikiranya amakuru neza umve kanyaguhe mukozi w'Imana yego ngaho yampa amakuru yego kanyaguhe umva kuntu ibintu bimeze ubone kuntu abantu bakagenda babivuga biri kuvuga ko imihanda abantu bari kubivuga ntago ari Pastor Mutesi abikubwiye nta nubwo ari Madame Asia babikubwiye yego nibyo biri kuvugwa abona Pastor Mutesi muri abo bantu yego yego bivugwa ko Pastor Mutesi yabonye umugabo yego uriya witwa Pastor ngo Steven Barindi yego urumva yego ari namubwiye ati rero mfite umumere hano wifitiye ibibazo ashaka umugabo yego nabashaka iki umugabo yego ati rero kamuza nawe yego urumva abibwira abamasi ati rero mfite umuntu nawe ufite gahunda yo kwibonera uki umugore yego n'amamasi ati nanjye kandi nkeneye umugabo ukamuza nawe yego ibyo bita bibagira inshuti ziri close yego inshuti zegeye bagombaga kuba inshuti kuko bari gutanga na pass yego of course yego bigerageza ubushuti bwabugira ute burakura yego bukuze umwana bana marene wundi bakonyine bafitanye iki ubushuti bukomeye bari bafitanye amabanga menshi yego ahubwo ikintu kirimo kunangaza noneho bigera nyuma baza kugira amakandi ko gusebanya yego mama Asia ngaravuga ati babo ko bwa Pastor Mutesi ntiyabutaha nubwo abasazi ako narakumvise urakumvise yego akora kazi aha rero na Pastor Mutesi nawe araza abwira wa mugabo wagomba gutwara nde Asia yego arabambwira ati wa mugore ni ikirara yego nako narakumvise wa mugore nukubeshya bagaba inkundo yego ashaka kuba ari amafaranga yego rero wihangane ngo byambabaje yego urumva yego ngo ntago nibivuga kuvuga mu nshamake ni ukuvuga reka ngure David ibyo byarabaye naranabyumvise sibyo naranabyumvise nanabikurikiranye na mu gitondo nabyose ndabikurikirana nanone kuri Pastor Claude hari uburyo bisesenguye kandi ibintu yavuze Claude nasanze ari byo kuko ibintu yasesenguye yabivuze neza cyane kandi ndabikunda ni ukuvuga ngo mu buzima busanzwe hari ibintu abantu bari kwishinga kandi bishobora kuzabakoraho sibyo niba aka kanya Madame Asia na Pastor Mutesi bari inshuti sibyo biriya bintu bikaba yarabivuze ariko bihereza wa mugabo sibyo wa mugabo ubwo ni nawe warenze nyuma bishira hehe abishira hanze wa Asia wanda orenda kurongora Madame Asia niwe wanarenze ubwo abishira hehe
abishira hanze ari amajwi kuko Pastor Mutesi yabibwiye uwo mugabo ari guteranya kugira ngo yego ari guteranya kugira ngo uriya mugabo yange madamu bari bashwanye ndabyemera sibyo bari bashwanye ariko nk'umuntu wari wabahuje nk'umuntu wari warabahu ubwo ikibazo ni Pastor Mutesi rero ubwo hagati ya madamu Asia n'uwo mugabo ubwo nta wundi wabateranyije ni Pastor Mutesi niwe wateranyije madamu Asia n'uwo mugabo kuko niwe wari warabahuje kuko mu magambo yavuze harimo ikibazo yavuze abona ko yashwanye ari Pastor Mutesi ari n'uwo mugabo ari Pastor Mutesi na madamu Asia ari n'uwo mugabo na madamu Asia abashwanye imbere ni bande niyashwanye nawe n'umugabo bashwana mbere hakurikiraho madamu Pasiteri abari gushwana na madamu Asia nyuma mugabo mwe madamu Asia yavuze mugabo mubwiye atereka mfatire mugabo batoya banza tugira ute yego tubisenge wasanga nango abahere bashwana kuba kumugabo ashaka kuhitaza n'umugore vuba umugabo madamu Asia warakabyanga akavuga ati reka tubanza tubisengere urakoze rero ungaruye kuri ca kintu nyuma nakubwiye naho nje nashaka kugira ngo mpere kuri madamu Asia niyo ungaruye nawe urivugiye uti ya madamu Asia yaranze arafata tubanza tugira gute tubisengere none ni ikirarate kandi yaranze ko bafatiraho ngo reka banze babisengere kirakwa karya bagabo amafaranga harya bagabo amafaranga si bahuriye hehe umuntu kamenyaga indaya kubera ko bahuriye mu kiraka kugira ngo amenye ko muri amafaranga yarya bagabo amafaranga ariko David tuje tuvugisha ukuri tuve kuri imihanda twigendere Pastor Mutesi kuba yari umugore ikirara kimenyaga ikindi ngo nawe ni ikirara anuza Pastor Tojeni nyakugenda ari kubwiriza yaravuze ngo sibyo umuyayi ku muyayi umufundi ku mufundi umuyede umushoferi ku mushoferi sibyo iyo wisunda ikirara nawe uburi ikirara kuko muba murigize gute muba muri kumwe mwarahuriye mu burara nakumenya gutakuri ikirara tutahuriraga mu rugo burara namenya gutakurinda tutahuriraga mu kazi kubera rero yaramwisi ikirara bari baziranye ico ni icyambere ahubwo hari ibintu Imana igikora sibyo kubera ko hari ico yakuvuzeho kuko mu bintu Imana itazigera ikora ni ikosa yo kugenda mideni izari guha ico yavuze izakiguha sibyo ariko niyo waba waravuye mu byo gusenga ikaba arakubwiye ngo nzaguhinza izayiguhira harimo iminsi 3 ariko uyibone reka twihute rero hasotse video ya mama Asia ariko zo umugabo ibirenge yego tuve ku bya Mutesi n'ibyo by'amagambo yabo reka tubiveho hasotse video mama Asia ariko zo umugabo ibirenge ayibonye weho nk'umuhanuzi muvuga butumwa yego nibonye na video ya mama Asia ariko za uramugabo ibirenge sibye ko wenda bavuga ngo nuramugabo umwe bari kumushinga bazabana ariko nta foto y'uwo muntu nabonyeho ariko ko bigaragara no umugabo ubwo ni kintu watekereje no kuvuga ngo iriya foto ariko mwoza ibirenge ntago icambere turaheraho nta tuzi ngo ninde wafashira video ico ni icambere none se uramugabo bamwogeje ibirenge abari unafata video ariko kubera ko atifashe mu maso akifata iki gice sibyo agafata na madamu Asia umuntu yari ari koza ibirenge niwe ufashira video nabandi badukurikiye babishishoze nanga nawe ubishishoze urasanga ibintu bishaka kuba ari uwabikoze niwo bari koza yego wenda ntago tuzi niba ariko ari uramugabo bazabana ntago tuzi uwari we yogeje ibirenge kuki se bitashoboka akaba ari n'umuvandimwe we wari urwaye akaba ari we yari koza iki ibirenge kuko nta sura y'umuntu yogeje ibirenge tugize gute dufite rero tubyemere ko umuntu yogeje ibirenge sibyo tunabyemere ko kuko ari uramugabo uriya mugabo yaba afite ikibazo ntabwo yaba yari yarazanywe kwa madamu Asia no kumukunda yaba yari yarazanywe no kumushira hanze kugira ngo amwandagaze ahubwo mu bigaragara uriya mugabo ashobora kuba yarahawe amafaranga abati genda dushakire madamu Asia kugira ngo tumwandagaze tumushire hanze yaba yaragiye nk'intumwa uwo Pastor Mutesi yaba yaramutwaye yo nk'intumwa kugira ngo azabone ko yandagaza nde madamu Asia we yemerute kunoza ibirenge atari umugabo ariko mwa none zaye madolari 10,000 numvise ngaba gataje mu kazi ariko amafaranga uzwari mabi umuntu araza akaguhereza $1 sibyo ejo akaza akaguhereza irindi $1 arega uje utekereza ibi bintu David uyu munsi tuvugana amafaranga niyo yambira tuyoboye yego nubwo usanga bari kuvuga abantu benshi cyane badasenga Imana ntago bayizi baza amafaranga yego mu gihe rero tubarangwa ni hayoboye iki kwisi umuntu ashaka kubwira ati amafaranga wane
ntabwo ashobora kwibuka ko Imana igeze gute ihari. yego iyo ubonye na video na mama Asiya umuntu twubahaga bitewe n'ibikorwa by'umugabo we yakoze nawe twageze igihe nawe tukamufata mu ndangagaciro nazo zikomeye bamwe tugatanga kumwigira ukabona video ariko za video umugabo utaruwe ni kihe kintu cya mbere ni ishusho cyangwa se bitanga mu ba Kristo. Ubundi ikintu cya mbere kurana Imana ashatse kumutamaza ngo bivuze ko ari byinshi akora tutazi birana Imana yamutamaje ariko ntabwo ndahita mvuga ngo yamutamaje na kwijana kuko ntabwo nta muntu ufite video nta muntu ufite video ariko twereka yabaye batweretse mu maso y'uriya mugabo yabaye babitweretse twari kuvuga ngo Imana yamutamaje na kwijana ariko buri Imana yamukebuye ahubwo Madame Asiya asubiza amaso inyuma tuyongere kwiringira iki umuntu sibyo. Icambere nk'umuntu wagiye koza ibirenge David nubwo nangiye kuvuga ngo nubwo uri apotre ariko nabyo ntabwo byashoboka tuje tuvugisha ukuri sura umuntu w'umugabo wambwira utako umuntu w'umugabo urozwa ibirenge n'umugore w'abandi kandi umugabo akeneye umugore none se nyine banze unyumve umuntu yozwa ibirenge ate n'umugore w'abandi wa mugore we none se nta mugore agira ndabyemeye none barangije koga ibirenge yamwogeje ibirenge akora amasayi y'ibirenge nabonye ariko umuhindura guca akora amasayi ibirenge gusa ahandi ntiyaje kubakorera amasayi. Ubu twabimenya gute twamenya gute kari haragusa wene n'ahandi byarahabaye niyo mpamvu Imana yamukebuye burahubwo Imana iri kumubwira ngo stop gabanya reka kumena ari kwangiriza izina ry'umugabo ari kwangiriza izina ry'umugabo. Yego reka dukomeze iyo urebye hagati ya Pastor Mutesi na Mama Asiya ubona ari we muntu wabaye mu hagati umuntu uri mwikosa ni Pastor Mutesi umuntu wabaye mubi ni Pastor Mutesi kubera ko Mama Asiya agenda ntabwo yavuze sibyo. Nuvuga ngo niba Pastor Mutesi yarashwanye bwa mbere n'uwo mugabo we bambe Mama Asiya agashwana n'uwo musheri we mu fiancé we bagashwana agaceceka ntavuge sibyo. Pastor Mutesi bagashwana ntavuge Mama Asiya ntavuge ahubwo Pastor Mutesi wagahitaje kuvuga nk'umuntu umushumba nk'umupastori uri mu makosa ninde ni Pastor Mutesi uwo ni uri mu makosa ntago Madame Asiya ari uri mwikosa ko nta kosa afite kuko kuba barashwanye yaragiye nube yarakoze nibibi nta kibazo yaragiye kuki se nana tajya ku mashusho media we ngavuge kuba atarafasha amaudio ngavuge kuba atarafasha amafoto ngayatange ubu tuvugishije ukuri nk'umuntu bari inshuti David nk'umuntu bari inshuti ubwo nta mabanga bitse ya Pastor Mutesi harige rero kuba ahubwo yabaye Imana yadufashaga bakaba abantu bakajya baratwumva wera ntago mbizi nakabwiye ntuza Mama Asiya akagenda kihangana uko yacecetse iyi minsi yose imaze acecetse ntigeze dutangariza impamvu yewe ngo ntago gishoboye guceceka kuko ari kuvuga Mama Asiya ntago aravuga bamubonye kuri mikoro bamubonye kuri mikoro ntago tukamubonye kuri mikoro kandi majwi yavuye he yavuye kuri mikoro cyangwa avuye majwi yagiye ari amajwi ari kuvuga sibyo ari amajwi ari kuvuga ni inshuti zabo ziri kubahemukira bakavuga bo bari kuzanga ubu tukakuganiraho David twasoza kukuganiraho njewe nkaganira nawe kuri telefone sibyo ariko narangiza ndi kugura recording ndi kugufata iki amajwi ya majwi ndimo kugufata rero nkaje kuyashira hehe hanze ntabwo ari bo bishize hanze bashizwe hanze n'abagenzi babo. Yego yes iyo ubonye bano bagore babiri bose bafite icyo bakoze mu murimo w'Imana ushimye kuri Pastor Mutesi hari ikintu yakoze ubatse imitima y'abantu benshi na Mama Asiya nawe ni Madame Pastor wubatse imitima y'abantu benshi ubona amahezo y'ibi bintu cyangwa se amahezo y'ubukamana byerekeza hehe ni ukuvuga ngo ni rya jambo nanone ndagaruka ryo kuvuga ngo bavuze ngo ibivuga birimo kunyerera abantu benshi ntago bari gusenga bakeneye kugira ngo Imana izabaho ubugingo ahubwo bari gukenera abashaka hiti bari gusenga bashaka hiti ibi bintu rero kugira ngo bizarangire nuko Pastor Mutesi na Mama Asiya twabasengera twavuga ngo Mana uzongera bahuze kandi bigaragare bakundane nibaramutse bakundanye iyi show yabo yarangira ariko niba dakundana nangwa singo baceceke umuntu naguhamagara akubwira ati David ndashaka kugira ngo weho namuti bimeze gute ugahita umubwira ati ntago bikureba dore gitako kanya bamuntu guhamagaye nta kindi yagira gute yakongera kubera ko Mama Asiya mu myaka ye imwemerera gushaka kuko Mama Asiya na Pastor Mutesi umukuru ni Pastor Mutesi kuko abana Pastor Mutesi afite ntaho bangana n'abande na ba Madame Asiya harugo bangana none niba Pastor Mutesi yashatse rero ntago Madame Asiya uzarika kugira gute uzarika gushaka ariko ngende mubwire ngo
nandi na Mutesi na ubwe nubwo ibyo byose byababayeho ni nka satani waje kubarasa. None si madamu hasi Pastor Mutesi yararangiye madamu hasi yaramuhaye pasi y'umugabo amwanze. Umuntu ngo hapasa kwanze. Hago umuntu ngo hapasa kwanze yayimuhaye yaramukunze. Bivuga ko yamaye pasi ku mpamvu. None izo mpamvu rero ubwo izo mpamvu nizo bapfuye. Izo mpamvu nizo bapfuye bazipfuye ayo mafaranga. Ayo na amafaranga bari bashaka reka nkubwire. Nashatse kuvuga bamwe akotekereza ko shobora kuba banafite n'ibintu bya komisiyo. Kandi siyo mpamvu nakubwiye aka kantu nuko wandi utakumvishe. Siyo mpamvu nakubwiye ngo baba no bantu niba koko bare batanganye kubera urukundo. Niba barabikoze kubera urukundo. Nibitaba urukundo biraba rukumugura bareba baraguze madamu hasi. Biraba baramuguze kugira ngo sibyo kugira ngo we agenda kunane n'uriya mugabo nyuma na nyuma bazabona inkuru zo gukora. Sibyo bazabona inkuru zo gukora. Anariyo mpamvu mu buzima rero njewe abantu bambabarire. Naje hano kuri social media je kubwira abantu ngo bakire imitima. Ntago naje kugira gute gusakuza no kuvuga abantu no kuvuga ku bantu. Anariyo mpamvu rumvishe mu kanya ngo mbabarize inkuru tuzireke sibyo kuko ntago nasenze ngo menye ngo mbese ikibazo kirahaganaye. Ariko mu byukuri kose kuri kukuzagera kandi nta kintu kihishwe kitazahishurwa. Icyinshi nyuma y'ibi bintu uzacumva. Yego kuba Pastor Mutesi yafasha ari amajwi kashira hanze 100% yakoze amakosa. Yes, reka tugushime cyane. Yego. Tunasoza n'ikiganiro cacu. Uri umuntu mwiza, uri umuhanuzi, icyo kintu sinakigarukaho. Nago ndi mwiza. Oya, uri mwiza. Nene bivuga uko mbibona. Yego. Wewe nivuga ngo uri mwiza nukagera umva ko we nambi kuvuga. Nene kubivuga uko mbibona. Yego. Uri umuhanuzi. Yego. Urimo. Yego. Ndetse wabohe n'imitima y'abantu benshi batandukanye. Yego. Ikintu ngiye kugusaba muri aka kanya kuduha nimero yawe urangiza usengera abantu n'imitima y'abirushye wenge buhoki. Yego. Ijambo ry'Imana twarivuze twarihereye. Yego. Ntabwo bikwangameje akoro. Oya nta kibazo ngewe David. Kuri iyi si tubamo nanga se muri ubuzima tugendamo abantu benshi bazi ko bahanurirwa ari uko abantu bavuza indimi abandi bantu batitiye. Numvaga nshaka kuzavuga numvaga nshaka kuzatanga ikibwiriza Imana yampaye mu butumwa abantu turi kureba ko bambaye ni nk'ibi turi kuvugamo umuntu tukamubona mu muhanda yambaye ariko tutazi icyo yambariye munsi. Yamva nshaka kuzatambutsa icyo kibwiriza kuko Imana yampaye ubwo butumwa. Imana irambwira ngo abantu bari gusunika abantu bakeye ku mutima bakinjiza bambaye ku mubiri ariko ku mutima batagize gute adakeye. Ariko se mu kano kanya ntago wasobanukirwa ngo mutu yarambaye mu mutima. Sibyo nambaye nabi ku mubiri ariko ku mutima ngize gute ndakeye. Ariko David we aje yambaye neza ku mubiri ariko ku mutima ntago tuzicishe inyuma. Sibyo ariyo mpamvu abantu bari bakwiye gusobanukirwa Bibiliya kuruta ibindi byose biri guca kuri iyi si nanga se biri guca kuri imihanda yo kwisi. Kubera iki? Kubera ko abantu muri no minsi bashaka kugira ngo Imana ibabwire ngo kandi ibamo ibintu bitatu. Nzakugira neza nzakugirira neza ikubiyemo ibintu byose. Kukugirira neza sibyo no kurya no kunywa no gutura heza birimo ariko nzanakwanika. Sibyo mu kukwanika rero nuguhura na bya bibi byose na nzakwica. Iyo rero irimo ibyo bintu nzakwica nzakutabara nzakugira guca nzakugira guca. Rero abantu bashaka kuba ngo abantu bibitariye tugera mu rusengero ngabibitseho nzango mutara haleluya ukabona bose bateye iki haleluya kandi muri yanza harimo ibintu byinshi bikubiyemo ariko bifite ibyo bintu by'ingenzi birimo bitatu. Rero guhanura no kuvuga ijambo ry'Imana ntago bivuze ngo nuko wenda bimeze gute oya bagende sibyo buri muntu wese yiyiteho buri muntu wese asobanukirwe ariko nugera no mu rugo usome na home ibice bibiri umurongo wa mbere ni hiryo jambo rivuye ngo dore ibirenge byuzanye inkuru nziza mbira mu mpinga y'imisozi urisome neza uwo murongo ukuremo icingenzi sibyo wumve ko byanga byakunda uko byagenda kose Imana yo yiteguye kuzagira neza buri muntu wese nta muntu izasiga itagiriye neza ahubwo avuga ngo nuko mu kutugirira neza izatugirira neza bitandukanye ntabwo kwizangirira neza ariko izakugirira neza ntabwo kwizantabara ariko izagutabara ariko niba ukunda umuntu uzabimubwira kiriho tuzabimubwira yarapfuye Imana itugirire neza.
turagushimye cyane rero de nimero yawe mudusengere. Nimero yanjye ni 0781 38 132 nimero yanjye 0781 38 132. Iyo niyo nimero yanjye. Yego. Reka dusenge. Mana turagushimiye, uri umukozi w'umuhanga, izina ryawe nirahabwa icubahiro. Ushoboye byose wabanye natwe mu kwa gatatu, ariko bibaye ngombwa ko tugera no mu kwa kane uri kumwe natwe, izina ryawe nirahabwa icubahiro. Muri ibyo yaravuze ngo aho twagendanye ntiwigeze udutererana, twagendanye nawe mu byari bikomeye, tugendana nawe mu bibazo, tugendana nawe mu burwayi, tugendana nawe mu bukene, tugendana nawe dushonje. Mana wabanye natwe, tugendana nawe turwaye, wabanye n'abanyarwanda, ubana n'abarundi, ubana n'abakongo, ubana n'abatanzania, ubana n'abagande, ubana n'abanyakenya, ubana n'abanyamerika, Mana wabanye n'amahanga yose mu byatambutse. Hari benshi bagiye batugwa mu imbere, abandi bagwa mu biganza bya bagenzi babo, abandi bahura n'ibibazo byinshi. Ariko Mana aho wowe waturindiye, turacavuga ngo warakoze, izina ryawe nirishimwe. Hari abantu benshi bafite imitima ibabaye, hari abantu benshi bafite imitima irimo agahinda, ariko kuko wavuze ko ugusanga n'uguhungira utajya umwirukana. Tanga umugisha ku muntu wese, tanga umugisha ku babyeyi, tanga umugisha ku bagabo, tanga umugisha ku rubyiruko, tanga umugisha data wateze kuri iki gihugu, here ku muyobozi mukuru kugeza hasi, hari ukomeza kuturinda no kutwitaho. Tabara abantu bose muri rusange bafite ibyifuzo bitandukanye basubize, kandi uhereze umugisha buri muntu wese ugiye kudukurikira, kandi iki kiganiro cubaka imitima ya benshi, kandi natwe komeze kutwubaka n'imiryango yacu mu izina rya Yesu. Amen.